Ngoma Petit, nkaba mpagarariye kampani yitwa Green Treasure, tukaba dukora urusenda. Urusenda rwacu rwitwa Primo, rugeze ku isoko hashize umwaka. BDF nari nsanzwe nizi, ariko ntabwo nari nzi imikorere yayo. Umunsi umwe mbona message kuri WhatsApp group bambwira ko BDF iri gusupportinga imishinga ya agri business. Nandika motivation letter, baraza barasura umushinga wanjye, bareba uko uhagaze, bambwira ngo nkore business plan. Nkimara kubaha ibyo bansabye byose, bahise baduha amafaranga yo kugura ibikoresho, kuko twari twabasabye amamashini. Amamashini twasabye, hari imashini zo gupakinga, zo gupfundikira, amamashini afite agaciro k'amafaranga miliyoni 10. Ye icyo nabwira abantu bose muri rusange bashaka gukora imishinga, umushinga wose uje gukemura ikibazo gihari muri sosiyete, umushinga ntabwo wafailinga. Iyo ubonye opportunity nk'iyo, tangira.